Naho na nshuti zacu, reka twongere tubahe ikaze kuri YouTube channel yanyu, ndetse ari n'iyacu, Ubumenyi Buzima TV. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe umwandiko w'inkomoko y'urwango rw'injangwe n'imbeba. Ariko niba uri mushya kuri YouTube channel, kora subscribe, like, share na comment, ubundi udutize iminota yawe 2, 3, mbese itari burenge 4, kugira ngo ubane natwe muri iki kiganiro. Noneho rero mureke dutangire. Inkomoko y'urwango rw'injangwe n'imbeba. Injangwe n'imbeba byaruzuraga, bikaganira, bigakina, bigasangira akabisi n'agahiye. Imbeba igasigara ku rugo, injangwe ikajya guhiga. Imbeba yacukuraga umwobo mu miganda y'inzu, ariko injangwe ntimenye impamvu mugenzi wayo acukura uwo mwobo. Umunsi umwe bijya inama, byiyemeza kwiba ikimasa. Birakunyarukira nijoro, bizana imfizi kabombo iruta imvubu ubunini, birabaga. Birangije, injangwe irarya irahaga, ariko isigaza inyama nyinshi cyane. Naho imbeba iguguna amagufa, imisaya irashya. Imbeba iti: "Nyabuna ntiwampaho intongo nkumva uko iyo mfizi yari imeze?" Injangwe irayihakanira. Inyama zisigaye irazikeba, izishyiraho umunyu, izitereka mu nkangara, irazipfuka, maze iziranzika munsi y'urusenge, isubira guhiga. Injangwe imaze kugenda, imbeba irurira, itobora inkangara, irengera kuri za nyama, irazirya. Imaze gutuna izisigaye, itunda ijyana muri wa mwobo wayo. Injangwe ihingutse iti: "Ngiye kwirebera akanyama ndarira." Igeze munsi y'urusenge isanga inkangara irayihamagara. Ipfunduye ikubitwa n'inkuba, isanga nta ntongo n'imwe irangwamo. Irabukwa imbeba irayivudukana. Imbeba ishyitsamo, yicoka muri wa mwobo wayo, ikira ityo. Injangwe yifata ku munwa imanjiriwe, itangira kuvuma imbeba. Irayibwira iti: "Kuva ubu tubaye inzigo, imbeba zizajya ziribwa n'injangwe aho bihuriye hose." Noneho reka turebere hamwe icyo uno mwandiko wigisha. Uyu mwandiko wigisha ko tugomba kuba inyangamugayo, kwirinda ubuhemu, umururumba n'ubujura, kuko bishobora gusenya ubushuti no guteza urwango. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Niba tugeranye hano utarakora subscribe, kora subscribe, like, share na comment, ubundi uraba uduteye inkunga, YouTube channel yanyu ndetse n'iyacu itere imbere. Ibiganiro nakagaruka kuri YouTube channel yanyu, Ubumenyi Buzima TV. Bye bye, naho ubutaha. Murakoze cyane.